Bamwe ababyeyi baratungana intoki kuba hari bamwe bamaze kuduhuka mu buryo bari kuriramo abana babo muri iki gihe ni nyuma yuko muri ijoro ryo kuwa 23 nzeri mwaka 2020 ahagana saa 3:20 abana babiri bo mu kigero cy'imyaka 14 aribo mukayigere Letitia na Widuhaye Liliane bo murenge wa Jarama akarere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda. Aba bana bavuga ko bavuye ikibungo baje gusura mama Frida utuye mu Gatsata, ariko mu kuhagera bakaberwa aho atuye niko kutubwira insanganye bahuye na bo ababyeyi nkatwe dufite nk'abana n'igihe turimo mbese abana turimo turapfusha ubusa abana bacu ntabwo tubitaho seze ukuntu mbona yava Ngoma uzi ko Kigali turi mu kato ngo uhereze abana ngo binjire mu hantu nta makosa ubwo sira numva ari umubyeyi wa nyawe azi ko Kigali bimeze ngo uhereze abana dufite za 3:20 kibungo hari ahantu nyine twari tugiye gusura ahantu nyine hari umwana witwa Frida twari tugiye gusura tugeze hano inoze ahana tugeze inaha kuri kiliziya tugeze kuri kiliziya tugira turahabura none twari turi kwangisha twumve ko twahabona nitwe niwacu twaherereje mutinde tubasure njye ntago nibagiye ukuntu se yitwa nza abana gusa twaje nyine twaje amatike ikadushirana nyine tugeze tubona umuntu uduha itike nyine aratubwira ngo nitugende nyine tubona umuntu dutegera nyine turaza twageze Kigali nka saa 10 bambwiye ati nzi Kigali nze gusura Frida noneho turaza twibagiwe kwaka nimero amafaranga tugeze Sonatiba tubana make duhura n'umugera neza aradutegera none tugeze hano mu ijoro turahabura noneho turarangisha tubone ko twahabona turi saa 3 batubwiye ngo ni muri Gatsata ubu twashaka icumbi tukajya kuhashaka mu gitondo tuhabuze twakitahira tike niyo kibazo nyine twataha n'amaguru tukava i Kigali tukagera ikibungo cyangwa twagera hari ahantu tuzi muri Gafunzo twagera i Gafunzo tukababwira bakaduha amafaranga tugatega tugataha twababwira bakaduha itike tugataha akababwira uko byatugendekeye. Abana bakomeje bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko babona aho barara ubundi bwacya bagakomeza kujya gushaka aho uyu mama Frida atuye. Icyifuzo kuko twahabuze ntitwakomeza kugendera ijoro badufata turashaka ahantu ducumbika tugenda mu gitondo nyine turashaka aho turara mu gitondo tubyuke tugira tujya kuhashaka. Nyuma niko kwegera bihaye Imana inshuti z'abakene hazwi nko kwa Mansera mu Gatsata tubatekereza ibyabaye kuri bano bana nabo babera ababyeyi babaha aho kurambika umusaya ndetse n'amafunguro. Ku murongo wa telefone twavuganye na mama umwe muri bano bana witwa Mukamuri Govinansia aho nimero twayikwiye ku rupapuro ruriho nimero zitandukanye mu byo bari bitwaje atubwira ko ntacyo aba bana babuze ahubwo ko bakoze ibyakorwaga n'abana b'abahungu. Tugiye gukora rero bwo nyine nari nzi kazi ariko rero ngiye gukora nsubiye mu rugo nsanga umwana ngo yagiye nsanze yagiye n'undi mwana duturanye nyine umuvuzi umwe duturanye nsanga bagiye nta kibazo cyabakuye mu rugo si ukuvuga ngo wenda ngo ni ubukene cyangwa ni ikindi ki ni ukuvuga ngo uretse ko ngo bari kuvuga ngo hari umuntu baje gusura ariko n'uwo baje gusura ntabwo ari famiye ni umuntu w'umwana wabaga i Kigali wigeze kuza kudusura ubu sinzi naho batuye nta mwana wigeze atubwire ngo bagiye ahangaha cyangwa ngo bajyanywe n'iki ngiki uretse ko gusa nyine twebwe twitekerereje kubera ko ari abana bo mu cyaro baba bavuga ngo bashaka kujya kureba i Kigali cyangwa se bakaba bamaze araba utamenye ukuntu abana bararuka uwo nguwo Letitia yigaga muri segonderi mu wa mbere na Liliane yigaga mu wa ariko cyane hajyaga hakunda kugenda abana b'abahungu akazi ko kurera turagafite rwose turagafite cyane urebye uwo mwana wanjye Letitia mva mubwire n'aba bandi ndabarera na mama ibobo bo mu isoko baraza bakarya iwanjye bakanywa iwanjye ntago yako umubaze ko hari umwambaro yabuze cyangwa hari amavuta yo kwisiga yabuze gusa ibyo aribyo byose urebye ni amashuri atari kwiga kubera ko abana nk'ubu ngubu iyi minsi turi mu rugo ubona basa naho bigenze nyine nk'uko nguko
nuwo ngo sinamubwira ngo ajye kumpingira icyakora n'ukuvoma no kuba yakubura mu rugo agateka tugatanga ibiryo byahiye noneho rero kwakwirirwa mu rugo nyine ngo bakasa naho wenda bigenga cyangwa se bakumva baranduwe yuko batakigiye kwiga hari bakavuga bati reka turaruke tujye kwishakira akazi njyewe mbona aricyo kiri kera ntese umwana ntiyabuze ibiryo ntiyabuze umwambaro ntiwa wenda uretse igiture cyo gushyiraho cy'umubyeyi cyo gukangara kuko urabona ntiwaba wicaranye n'umwana imuhira ngo ubure kumukangara abana bageze aho ngaho b'imyaka 14 baba bageze igihe cy'amarira mabi yo guhangana nabo kugira ngo urebe ko wabakuramo kuko hano iwacu hari ingeso ihari abo bana bageze aho usanga aribo benshi dufite batwita batwara inda z'indaro zitateguwe Masera twari twavuganye yuko yambwiye ngo wenda ngo nshobora kubareka ngo bakajya gusura ngo aho ngaho bari bagiye gusura ngo wenda bagasira urukumbuzi ngo bagakunda bagataha neza ubwo rero hari nyina wabo murumuna wanjye nari imaze kubwira mubwiye ngo amfashe kuko ari uri hafi aze kubareba ariko nawe ntiturabinoza neza none ubwo ngubwo kuko we yari yamaze kumbwira ati ndaje nimbona uko njya kubareba ndabareba mba mbe mufite noneho nshaka ifite aze batazi uyu mubyeyi akomeza avuga ko ikibazo cyaba gitera aba bana kuba bava iwabo bakagana iyi migi ahanini babihuriza kuba akenshi birirwa mu rugo ntacyo gukora bafite bitewe n'igihe bamaze batari ku mashuri yanasabye umuvandimwe utuye ku gisozi ngo abaje kumufatira aba bana kwa Mansera ubundi babagarure mu rugo Janvier Kamanzi Semigabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.